ya pasi uyu munsi dukutangira agasobane ku uyu munsi dutangiranye hari umukobwa wiruka sinzi yarukagana ariko kwirukaga kose byose nzano mu rwirero hari umungu ari kwipa imyenda ngayikura abwira ati uwo mukobwa we ni ibiki uwo mukobwa yita musaba ati ndakwinyitsenye kubawa ese nimba bitakwangamiye wamisha umungu aravuga ati nje kure ariko wagikobwa uri mu biki arambwira ati ndakwinginze misha ati misha boyfriend wanjye arimo kumiga ntabwo ni kugera ati none se nimbari kuguhiga ibyo bihuriye nanjye ati ndakwinyitse ariko misha umungu nibwo yasemera umukobwa muhisha mu ikota umukobwa yita muparamira arurira kumbe mu kanya gato yita twereka kandi bari bari kwipimira rya koti hari undi muntu yisutezamo umusore wari umaze guhisha umukobwa arikanga ibintu bikimwe kagira imana mwaka niko gasone tubazaniye byaboneka kana subscribe ugira ubundi dusone dusobanutse nk'utu ngutu arambwira ati umbabare rwose nyakuba ntabwo nari mbishaka kuba nakuderanje uyu nguyu ntiyabyitaho ariko azi ukuri ko hahisha umuntu mu ikote rye bwako kantu twakabonye ye arambwira ati nari ndimo gushaka girlfriend wanjye naketse kari hano nyine kariho yari yinjiye uhita ambwira ati none biragutwara imbaraga cyangwa se igihe kingana gute kikubwira ko ntari girlfriend wawe ntabwo uri kubona ko ntari girlfriend wawe cyangwa se ko ntari isheri wawe cyangwa fiance wawe arambwira ati damn shit nyine gute ubona ko yagize umujinya uyu musore mbibutse ni utabaye wa mukobwa utu dusobanuye muzajya muratubona kuri wizo media tv wokanda ka like izahita avuga ati abantu babikunze tujye tuzibahakanda kuri like gusa ako kantu kameze nka trebye ugapfunze wa mukobwa ahita ambwira turakoze ntabari ubuzima bwanjye ati none arakurikira iki umusore ahita ambwira ati ongera umubere rero umukobwa ntiyabyumva ati ye nuko umusore ahita ambwira ati ye kurongera umubere ati none se ni ngobere ati nimba ushaka kugira ngo ucike girlfriend wawe ati ukeneye gukora iki ukeneye kumubera kugira ngo urebe kuraza gusohoka kuno muri shop umukobwa barabyemeye ahita asubira muri rya kote nanone ese bura musore baraza kumuvamo nakubwiye aka gasobanuye ndabizi muraza kugakunda n'umwatangiye kugakunda muduhereze ka like we abantu muyireberaho umutari nono mu Rwanda muri Afrika cyangwa se mu Burundi eh mwebwe mukazireberaho zikarangira kumba atarajya kure gucikisha umukobwa turabashime abo bantu mutazidanaloadinga turabashime cyangwa muziteresharije oya guteresharije ni haramu eh kumba atarajya kure yaravuze ni ibiki ati iryo koti ntabwo aryishyuye ahita amuhereza $100 ambwira ati fata amadorari ijana iri koti njye narikunze nabirenze arambwira ati eh sawa ati ariko se nubwo ikote warikunze kuki wishyuye utaramenye n'igiciro arambwira ati byari ngombwa nyine ko nishyura gutya iryo wakunze ikintu ntabwo ujya uzuyaza ati ati cyane gusa kumba atarajya kure arambwira ati se ni iki ufite maho ngaho imbere muri iryo kote ko nari nakibona ahita ambwira ati kiri muri koti ntabwo ari ibintu bikureba ni ibyanjye ku giti cyanjye ntabwo bikureba ntabwo wemerewe kumbaza biri muri iryo kote wamubawunsa cyangwa se ushinzwe umutekano ati ibyo byose birandeba kuko ushobora kutwaye undi mutungo nanone wa hano muri iyi kampani ntabwo nabyemera aravuga ati okay sabas reka nkwereke aravuga ati tujye kwa gatatu sibyo yumva mu imbere hari ikintu kivuze ngo bawunsa rikanga ati sibyo ati ye uyu mu bawunsa cyangwa se ushinzwe umutekano rikanga atangira gufungura ibifungo bya peso bya rya kote gake gake kumbe bawunsa yitegereje neza abona urugongogongo rw'umukobwa abona n'amaguru meza umukobwa ageze hasi abona n'ubundi ibyo biraza kumenyekana areba bawunsa imubuje umugisha bawunsa arumirwa abakobwa iminsi mwabaye mute koko koko niko arambwira ati gatatu nyiniruka ariko umbwira ngo gatatu iruka ntiyabyumva umukobwa ariruka ageze imbere uyu nguyu nagize ngo yiruke bahita bamufata uyu mukobwa akomeza guhagarara bari kumbwira ngo iruka kiza amagara yawe aramubwira ati kwe nakubwiye ngo wiruke ko utari kwiruka umukobwa ariruka agerageza gucikisha amagara ye ariko sinzi nimba biraza gukunda akareba inyuma umutabaye kumba ageze ntahita ahura na wa mu boyfriend we n'ubundi wari wagize ute wari uwo yari yacitse wa musore ahita amutwara ambwira ati sinkubonye se warabigize ibiki akagenda ambwira ati ndekura wakigabuye ndekura uyu musore ahita abona uriya mukobwa aramuhutiye nari rya kote ahita arikuramo aravuga ati urazi n'ikindi sigarana ikote rye n'amafaranga ndabiguhariye kajye kwitabara uriya mukobwa urajya ureba ukuntu abantu bivanga mu ntambara batazi uyu musore agiye gutabara umukobwa ariko yite ku marira y'umukobwa cyangwa se kugaba kuri imoso z'umukobwa ntabwo azi icyo umukobwa yakoze mu masaha make batwereka umukobwa n'ubundi bari kumutegura kugira ngo uyu mukobwa ahita ajya mu nyine mu bukwe ndetse ako kanya kiri aho hari undi wahise umwinjirana muri icyo cyumba arambwira ati ceceka ntusakuze kumbe hanze hari uwahise ubyumva ati aravuga ati yewe yego rukundo rwanjye sheri ibintu byose aho ngaho byari bimeze neza arambwira ati vuga ko bimeze neza maze umukobwa ariyumvira aravuga ati ati yego rwose ibintu byose bimeze neza ndagira ukurikira urebe nakubwiye ngo buri munsi tujya tubakubita agasobanuye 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 yo hari igihe twazajya dusiba umunsi umwe ku wundi munsi tukakaba ariko dushaka kukabaho buri munsi wajya uraza hano kuri YouTube channel yacu kuri wizo media tv urebe nimba nta gasobanuye twahashize arambwira ati rero
nagiye ni kugira ngo nkorere nje kuba nagutabara ati kare ntagerageje kugutabara ariko byanze uyu munsi mundi umperesa amahirwe mbashe kuba nagutabara ese biraza kugenda bita umukobwa aramubwira ati byari byiza ko rewe mekuza kuntabara ariko ndatekereza ushobora kuba wakererewe kuza kuntabara aramubwira ati ntari rarenga nuko utari kugira icyizere mundi rumereze ikiganza cyawe nimba ushaka ko ngutabara umukobwa bitekerezaho abitekerezaho hanyuma umusore yiyumvira atari kusubundi abagore no gutinda ati ha ibi ndabirambiwe ubundi uratwara amasanga kugira ngo uhindure imyambaro yawe simbizi kumageza kunino asanga nta muntu wari asanga harera ngo de aho umusore yanyuze yinjira hano bigaragara ko ari wo banasohokeye tu ko byagenda ko ariko kose arabwa ati oya oya hanyuma mama shatse ushinzwe kwambika abageni ahita azamubwira ati none sereka nkubaze umugeni wamuteguye dore ubu ko bugiye gutangira twamaze kudekora byose tugire mbu umugenari uyu musore ahita musubiza ati umva nkubwira amugore iyo mitwe gihire kurasa kumbwira sheri wanjye ari gitiye muri shop yawe uraza kumbwira ari gitiye kuko byose urabizi uyu mugore mama shatse arabwira ati ibyo uri kuvuga ni biki ati wikugira nka utabiza umugore we sheri wanjye uraza kunyereka ari gitiye igutangaho yabwambira ko ayisabura abusate ntago nabyumva uyu mugabo sasa wari kuvuga ayo magambo uyu mugore yari gutonganya we yumva ibyo ari kumushinja nyine nanga bizi nagazo bivana nagazo bijya arambwira ati ariko ari guturuka umbwira amagambo cyangwa urambwira amagambo njye sinari kwambarana n'umugore wawe ati kandi ikindi witonde kumbwira utugambo twe twe twose ushaka ako kanya bumva kuri mikoro yo hejuru wa chef w'ishop aravuga ati aba bakiriye beza muri muri ishop mwakoze kuza kuduhahira amasaha gufunga arageze mutahe abatari bashimye amakanzu muzagaruka ejo kandi muzagira ubukwe bwiza uyu yumva ari ruhukije ahita mubwira ati umva nkubwire rwa mugore we ibi ngibi ntabwo birangiye kuba ngiye wizera ko mu gitondo ndahita mbyukira hano urafungura nanjye nkuriho mu gitondo murafungura nanjye mari ntago ndi buze kuba nagenda kandi ntabwo ndajya kure umusore agenda atagiye ese bimeze bitatu namubwira tekere wakikorewe kwa mugore asigara itegereje uzi nguye aravuga ati mbega umugeni w'indisipline e mbega ubwo uri umukwe nyabaki nyuma amasaha make bahita twereka rero muri ya karitsiye sasa batwereka muri ya makanzu hari abandi bari muri ya makanzu ni bandi batwereka muri ya makanzu hari abayarimo naba ngaba kumbe umukobwa ahita avayo kwa mukobwa ubwo yari kuvayo muri ya makanzu aravuga ngo yewe agahamagara gerageze guhamagara ngo arebe nimba hari undi uri muri aya makanzu sinzi nabonye mukanya ukanzu unyeganyega bita mbona ko ari umuntu uriyo tu kumbe koko hari harimo abantu n'undi ahita aza ati yewe umukobwa arishima cyane umukobwa atangira kuvuga mu mutima ati ako kanya ati mukanya natekezaga ko ngiye kujya mu buzima bubi ntazishimira ngiye kujya muri gereza ati nabonye byibuze ibyishimo by'akanya gato sinzi nimba ibyishimo byari kuzaramba simbizi muri ako kanya bahita twereka none wa mukobwa aho yarari arimo ari kumwe na wa musore hanyuma bombi bavayo muri cya cyumba ariko umusore nubwo yiyambiye kuri uyu mukobwa nagaze ibye arambwira ati mana yanjye uragatangaza uri intwari uyu musore abwo ati ngiyewe jese ndi intwari gute nge nabo ndi intwari yandese uyu mukobwa ntiyabyumvura ati ye nguri intwari yande umukobwa bitekereje yibutse kwa mutabaye arambwira ati uri intwari yanjye azana muyambire nyine ubona ko ibineza neza byamubanye byinshi amubwira uburyo ari intwari ye urya mutabaye ibintu nk'ibyo nyine hanyuma arambwira ati nuruwa gaciro kuba nkugize mu buzima bwanjye iyo ataza kuba wowe sinzi ikibi byose nayo kubigeraho kanizere bas kumba taramubwira byinshi amukozamo ibiganza ahita abona uyu mugabo yambaye impeta uyu mukobwa ahita agira ubwoba bwinshi cyane ahita amurekura ibiganza avuga ati oya ibi ntabwo bikwiye murekura ibiganza ati ntabwo nabikora ibi ntabwo natuma biba hanyuma umusore aravuga ati ibi ngibi kuko atarabwa byinshi umukobwa amuvugiramo ati hoya hoya arambwira ati none se nanjye nakifuje kuba byibuze mbayeho mu buzima nk'ubwo nawe ubayemo ariko nyine ubu ntabwo nakwifuza muri ubwo buzima ubayemo kuko njye nawe uyu munsi turi bamwe arambwira ati nakifuje kuba iyi mpeta narayambitswe cyangwa se narayambitswe n'umuntu n'uwabaye umwizerwa mu rukundo cyangwa se akambera umugore mwiza apana umugore w'umutesha mutwe ati njye mfite umugore ariko ni umugore w'umutesha mutwe ako kanya telefoni ihita ihamagara kumbe uyu mugabo agiye kureba ninde wari umuhamagaye kuri telefoni ahita abwira uyu nguyu ati bunyangane gato hari umuhamagaye kuri telefoni arebye bahita abona handitse squit hati cyangwa se handitse hani ayitegereje abona muri fone handitse hani niwe mugore kuvuga ngo ni umutesha mutwe niwe umuhamagaye nyagasani umugore ahita yikangamo umukobwa ahita ajya ku ruhande yanga kwivanga mu byabo mu nkundo zabo nyine nta birenze nyine ako kanya uyu mugabo aravuga ati sheri bimeze bitese ati none uri hehe aya masaha areba bumaze kwire bimaze kuba saa tatu z'ijoro nturataha uri hehe kutarambwira
arambira ati ntago wabyizera uyu munsi nabashije kuba natabara umuntu uyu munsi natabaye umuntu niyo mpamvu uyu munsi natinze gutaha sinzi ko urabyumva umugore aramuseka ati ikigoryi nkawe se watabara umuntu gute bari kuvugana kuri video call WhatsApp nyine bisanzwe arangije arambira ati yego rwose byizere natabaye umuntu n'umukobwa nyine natabaye ati ubu ngubu nyine ubuzima bwe muratekanye meze neza ati none se ni gute ikigoryi nkawe cyatabara umuntu ko ari byo nyine ndiko kwaza n'unsubize wa mukobwa ruri inyuma kimara kubyumva arambwa ati oya uwo nyine uwa mugore akomeza kumbwira ati oya ntago yo nabyumva n'ikiyo mikino wa kigoryi yo tata cyangwa se umbwira uri nze mwifatire uyu mugabo kimara kumva uyu mugore akomeje kumufobya nyine umva naga ari byiza n'uyu mukobwa umbije ukuru uyu mugore we aho atuka umugabo we amufata nabi biramurakaza ahita zafata kuri uyu mugabo aravuga ati yewe ubu ngubu nyine ari kumwe nanjye muraho ndabasuhuje uyu niwe wanabaye wa mugore arumirwa ati ye ugize ngo iki ati yego uyu niwe wanabaye ati kindi kigeretseho ahita yihindukiza isura ya musore ahita musoma kuri video call kandi wa musore ari kuvuga wa mugabo ari kuvugana nande n'umugore arumirwa ati nyagasani mbega ibikobwa byagurukiye abagabo bacu waramusoma n'ibisantima byinshi n'ibineza neza byinshi kandi unyira umugabo ari kubireba byose hey ibi ni bikimwe kagira imana mwe ahita areba muri telefone ati none wabibonye ahita none yigendera akindi wari kumubaza yakunze ndetse ari gweri no gushimira n'uwo mutabaye bakobwa mujye mudushimira eh bwa tuyu muhungu angeje kwiki mushimire eh yamuneka mukane ka like na ka subscribe ahita asatonganya umukobwa to mukobwa uzi byukoze ni nawe uyu mukora ngende sanga yarakaye araba yarakaye nyine ranuka cyane uyu mukobwa atambira ati nyine nawe ameze nkuri ya mufiance wange twa tujye gukorana ubukwe nanjye ati buruko atashyataye hantu uyu muzi ishinya ibyo kuyemo kazi uko byagenze byo byose nibyaza ari kunturanye aramubwira ati nyine kubona gwabyumva ibintu kose kuki uje kunsomaza kuki bira byose bikoze uyu mukobwa yisana avuga ati nyuma kubona ko uri amugore kafite umugabo utari wingenzi cyangwa se adafata nka rwingenzi kure cyangwa se kabone ko umugabo kari wagaciro bise numva binyanze munda bitanza kuba nakuyona guhobera rero sinzi ko sa nkuze rya riri ati ariko nanone njyewe nawe bise nko turi mu gatebo kamwe urabona abakunzi bacu badufata nabi nibaza agaciro kacu byibuze hose agaciro kanjye nanjye kandi agaciro kawe nakamenye namenye ko uri umugabo mwiza uyu yanga kubyiyumvisha nyiri ya magambo uyu mukobwa ari kumubwira amuyeni magambo akomeza agira ati sinzi ukuntu ibi bintu byose nabikubwira cyangwa se sinzi aho nahera wo mbikubwira ati ariko se reka twinywere byibuze nka ka champagne hanyuma turebe ko twagabanya ubuzima nyine mu gihe cyari ko bamaze gufungisha shop turebe ko turi gusangira ubuzima uyandi magambo iri joro bivuga ko wagiye kurimarana ati reka twinywere ka champagne n'igashira turagura kandi nta birenze uyu mugabo ahita avuga ati rero iyi champagne ntacyo ndaza kuyishyura kuri credit card yanjye nge nari bindaza kuyishyura reka tuyinywe wa mugani reka tuyikonse umukobwa arishima ko uyu mugabo nyine yemeye kwipevera ntabwo kiri umusore twamaze kubona ko ari Mariya umukobwa arishima abona umugabo ni umunyamutima mwiza batangira gusangira ndetse uyu mukobwa agakomeza kutubwira ati nubwo twari tumeze nk'abahombyi ndetse abo dukunda bataduha agaciro uyu munsi twese twaje kuba twahura ndetse uyu mugabo muri kureba imbere yanjye afite umugore ntagomba agaciro nanjye nenge gushaka umugabo wanjye ntagama agaciro afata nk'umwanda uri aho ngaho mu rugo icyo gihe numvise ari cyo gihe cyiza byibuze ngiye kumarana n'uyu musore twariye amafoto twari fotoje twarabyinye yampimye ikanzu n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye twakoze iryo joro ndetse wabonaga ko ari ibyishimo n'umunezero bidasanzwe iryo joro ubwo nari ndi kumwe n'uyu musore ese byagenze bite turi baragiye barya amaselfi bajya mu biki ndetse amasaha amwe gukomeje kwicuma bagikomeje gusabana barabyina bashyiramo akaririmbo barabyina na byapana bya bindi byanyunga ingwatura cyangwa se zasunda mame zasunda dadi bakomeje kuganira uyu aravuga ati ese ibi byose bizarangira bite ni wa mukobwa cyangwa se wa wundi w'umugeni n'umuhungu we dore yipimye shaka suti dore yagiye yambara ikoti yigira nkaho nawe afite igikwe nyine nkaho ari kumwe n'umugeni arambwira ati ibi byose nanjye ndi kwibaza biraza kurangirira uyu musore ahita avuga ati aka niko kanya ngize ubuzima bwanjye keza nuko mfite ubwoba ko karaza kuba kahita karangira igitaraganya umukobwa kimara kumva impungenge uyu muhungu afite aramubwira ati ese nibyo biri kugutera ubwoba ati nimba aribyo biri kugutera ubwoba nanjye biri kuntera ubwoba umukobwa mu yandi magambo ariyumvira hashize akanya gato ahita abwira uyu musore ati mva nkubwire wa musore we ibyo byose amagambo yose uri kumbwira uguhungabana cyangwa se numva ko ushobora kuba ufite ikibazo ntugire ikibazo ati none se nimba ufite ubwoba ukumva ko uyu ari we mwanya wa nyuma byibuze ufite biraza kurangira mu gitondo ese urumva amaherezo ari ayahe umusore ahita amubwira ati yego nyine amaherezo
amaherezo amaherezo ashobora kuba ari mabi kuko n'ubundi ibi byose birasa kurangira mu gitondo uyu mwanya twagiranye atariko byibuze nubwo twagiranye uyu mwanya mu buzima bwanjye niwe mwanya mwiza ngize nkuko nabikubwiye uyu mukobwa akomeza kumva babivuze bwa kabiri aravuga ati rero niba ntakugoye aho kugira ngo uzajye uvuga ngo uyu mwanya wahuye nawo cyangwa se agize umwanya mwiza muzima gwe niho byaza umusaruro none ni gute wategereza kuki wafata umwanya uri gutegereza ahubwo kugira ngo ufate umwanya utsoma fata umwanya utsoma kugira ngo uyu mwanya nimbuto zongera kugaruka urangira mu gitondo bise kuba nyine byamaze guhurira mu dore bombi ngo batangire gusomana sasa urajye yo filime yacu urebe abanga bahita batangira gusomana barakomeza barasomana biratinda bavuze ngakanye basigara nyereka bagasomane umve nyine ko bagereye ibihe byiza nyine ibintu nkibyo abanga aba nubwo bari gusomana batweretse nyuma amasaha make bari mwumbwo buntu bwo gusomana kumbe mama chance wundi ukora muri ya shop y'imyenda y'abageni atangira kubara ati hano ubanguye champagne nebyiri ngira n'indi ya gatatu umukobwa kumbe dorewe nibwo ari gukanguka ariko nubwo uyu mukobwa yarari gukanguka iruhande rwe cyangwa se imbere bari bamusigiye akandiko hari akandiko kari kasigaye kuko turi kubona ko yakangutse ari wenyine aravuga ati ujye kutubarira ibyangahe umaze kubona ko turakwishyura ngahe uyu mugore mama chance numirwa ati ye uravuga ngo turakwishyura ntatu ni urishyura kandi koko umukobwa yitegereje ko ari kumubwira ngo umwana nta wundi muntu urimo nibo babiri gusa umva koko nibyo arababara na seko barakumbe yitegereje neza abona ari akandi kwa mwana cyambwira ati umbabarire byari bibaye ati byabaye ngombwa ko nasubira ku mugore wanjye umbabare nasubiye ku mugore wanjye ako kandi ko nawe ubwira kisomeye umutima uramurya aravuga ati rero nta kibazo basi cyeke nakubwira cyo iyi kanzu kuba nayirayemo na kibazo rekana nayikunze rekanye kwishyura na kibazo iyo kanzu ngiye kwikwishyura nta birenze ndetse n'uwari wayinkodeshereje naza kunca kumubwire ko ntare uyu mugore ngiye kumusubiza aramubwira ati umva nkubwire mukundwa iyi kanzu yamaze kwishyurwa none ni guturaza kuvuga ngo tuyishyure ngo uyishyure kandi yamaze kwishyurwa umukobwa arikanga ati ye ninde wayishyuye bw'iyi kanzu hari undi wese uvuga kumbe yambaga suti bogare rya danje ati ngiye kumbe ni wa mufiance nta nigeze ajya ati nicyo wayishyuye kanzu umukobwa arikanga abona amazi ndabwo gakiri gagandi aza ari kureba nguyu arambwira ati rero uwo ba wigendeye ibi ni ibibazo byanjye na sheri wanjye ubidusizemo ni ibibazo byanjye na sheri wanjye uyu mama chance abonye ko uru ruhungu nta discipline rugira rwana mukubita aza ari kumureba ati none aho mvugira waba witeguye ngo dushakane waba witeguye ngo nyine ngene dukore uko ati tugende rero umukobwa aravuga ati hoya apana kakanya tube turetse basi kugenda aravuga ati urashaka kuvuga iki tugende ngwino tugende se ataramukuronga mujyane kure ahita mubona n'impeta aramubwira ati kagira inkuru rero wa mukobwa we urakagira inkuru iyi meta ubundi iyo yaje iturutse he yaje mu buhe buryo yaje mu biki uyu mukobwa yitegereje abona ya meta musore yarambaye abona n'uyu yambaye ahita ati nyine ikintu nakubwira ntago mbizi buryo imete nyambaye ni gute avuga ngo nagusukura wambaye impeta y'agaciro nkingiyi kandi ijoro rimwe warayemo hano ari ryo uko ngo naguse wambaye impeta uburyo wabonye impeta kumbe hari undi musore bogara yisuvayo aravuga ati iyi meta ni yanjye iyi meta ni njyewe imusigiye ni njyewe imwambitse ninde wa musore mutabaye uyu yahita abibona ati rero nari nasubiye ku mugore wanjye arambwira ati yego nyine mbese ko asubiye ku mugore we kuko nabonye akandiko ati yego nsubiye ku mugore wanjye niyo mvuye nari mvuye kwa namusaba ko ngeneye ko twatandukana amaze kumuhereza divorce mbonye ko atari umugore mwiza unkwiye kandi ntabwo natuma umugore mwiza nkawe ushakana n'umugabo utagukwiriye aya magambo akiyo avuga bogara barayumvishe wa muhungu nyiri umugore cyangwa se nyiri umugeni abarabyumvishe arambwira ati oya uravuga iki nk'uwa mugingo wa musore akomeza kwitegereza umukombe amubwira ati ndabizi ko ukwiye ibintu byiza mu buzima bwawe ukwiye umuntu kuba umuntu uguha agaciro yaravuga ati ariko ibyo muri kuvuga ni ibiki ni gute uwa mugingo ushaka guprofita uravuga ngo uyu mugingo niwe wakwambitse impeta ariko sheri ni gute utinyuka ukansuzuguza gutya ati uwo waje umwambika impeta uyu mwambika nkande mu buhe buryo kandi cyangwa se muziye nzira uyu mukobwa akimara kumva ari guterana amagambo arambwira ati ariko nyine wasubiye ku mugore wawe umuhungu arambwira ati simbikubwiye se nyine nari nasubiye ku mugore wanjye nkubwiye ko nari nagiye kumuhereza divorce nyuma kugerageza rero kumuha divorce ibyanjye nawe byarangiye rero niyo mpamvu nagarutse kuri wowe kuko nshaka ko ugomba gushaka neza umukobwa amwenyuramo DC uyu muhungu biranga arambwira ati wa mukingo subira inyuma nkawe ukuze umbaze icyo gihita musubiza inyuma katorore ahita aza areba wa mukobwa arambwira ati umva hani rero wa mugani w'uyu musore ibyabaye ni
ibihagije birahagije maze kubona ko ntari umugeni mwiza ugukwiye ukijoro ryashize nari maranye n'uyu mugabo twari twaryamye muhanu ngenewe twari maranye turyamanye muhanu ntagavuze kuryamana byo gusambana oya uyu muntu yabyumva ati ye uravuga ngo waryamanye n'umusore mwaryamye hamwe iri joro umuhungu w'umukobwa arambwira ati yego rwose niko bimeze twaryamye hamwe nge nawe kandi nanone twagiranye ibihe byiza uburyo nanjye koko ndiko ntari umugeni ugukwiriye ugijoro ry'ubukwe namaze kuri ryamana n'umuntu uriya mugabo wundi ndumva ntakiri umugeni ugukwiriye katorore uyu musore arangije arambwira ati ntabwo nabyumva uye n'uyu muntu umukanya gato uguru kumva ibyo ngibyo uri kuvugana nabyemera namaze kukugurira ikanzu atumva nkubwire mbari yo meta uraza kwijugunya nge nawe tugiye kujyana tugiye gushakana ibyo ukumbwira no kugira ngo ucure utege kugira ngo nakwemera nge nawe tugiye gushakana ikiba kibi ako kanya rwo muturutse inyuma hita mukupita umugeri wa mugabo agwa hasi aravuga ati umva nkubwire wa mugabo ndakwiyemye n'agasuzuguro kenshi cyane wa mugore hita mukandagira mu gatuza aramubwira ati narakubwiye ngo ntukangirize amakanzu yanjye kandi nzi ko umujinya wawe ugiye gutumira akanzu y'umushwanyaguriraho ati rero kubagerageje kuba wakwangiriza iriya kanzu ni umutima mubi waruzanye iriya kanzu yaremewe abakundanye cyangwa se abakundana ntabwo yaremewe abantu nkamwe mutazi guhagaciro urukundo icyo ari cyo ese wamenye ko iyi kanzu kisobanura urukundo uzi ngo nyinshi zubatse kubera ko zanyuze muri iyi kanzu ati sibyo aratasquite yatakaga ko bikarwa ati yego rwose ibyo uri kuvuga nibyo yego rwose nagushidikanya ahita areba aba ngaba bombi kugira ngo aba ngaba bombi bibwirize bakora ibyo bakora arangije uyu musore arambwira ati rero nge nawe reka tubikore kwa kundi twabikoze imbere wakwemera tukiruka reka tubare gatatu twiruke nge nawe sibyo nimba ntacyo bigutwaye maze nyamukobwa nyamukobwa mwiza arabyemera ati yego rwose ndabyemeye nawe ashyiraho ikiganza ngo biruke n'impeta ngiye arayambaye babwira ko kari guca kuri tubica nitwa wiso media wa musore nuko kuko yatwaye wa mukobwa nuko yamutwaye ushaka izo nsobanura uca kuri youtube ico nitwa abero films irane ndende ebyiri ere ebyiri bari kwiruka kumbe bageze hiryabo umusore bineza neza bimuza mu maso santima ziramufata ahita ere wa mukobwa aramusoma wa mukobwa atangira kuvuga ngo ntimuzajye mwibeshya mu rukundo harije iyi si turimo ibi yadufashe nk'umwanda kuko turi abakene cyangwa se twabuze amahitamo kugira ngo tugere ku nzozi zacu aricyo geze mu rukundo biba ari ibintu bitandukanye iyo umuntu ageze mu rukundo urukundo rumwereka ko ari umuntu w'ukuri ko ari umuntu ukenewe ko ari umuntu nyine w'agaciro kubitewe n'umuntu akunda ko ari we muntu mbega usobanuye byinshi ku muntu abereyeho ko atagomba kwiharira ubuzima bwe ngo abufate nabi kuko ari undi muntu ababereyeho nyine ayo uhita wabwira ati rero namwe mbifurije kuzagira urukundo rwiza muzakunda abantu kuko mubakunze ntimuzabakundira impamvu cyangwa se ibyo batunze cyangwa se izindi nyungu mubateganya muzabakunda urukundo rw'ukuri nanjye mbasezerane kuri izo media tv kandi subscribe cyangwa se ubyihorere nimba udashaka kuzagira iyo agasobanuye bye abagereberaho ndabasuhuje.